The support you've given them, we appreciate so much. What you've seen, this is how they live, and they live. And they have to eat when they have come from people's gardens, sometimes to pay, sometimes you know, to get an agreement. But they are appreciating so much and thanking you for taking time and taking interest and walking and visiting and seeing how they live. They are really, really grateful for that love and passion for them. Ane muri make nubwo sanze kibake handaha mu bari wacu hano turi 115 gusa bamwe nyine baragiye gushakisha muri ubwo buryo bwo batari bazi ko kuri ayo masaha ya mu gitondo muragera aha bamwe baje kubimenya nyuma yari mpamvu twaje kumenyesha abakunda ngo bagumye hamwe ariko hari n'ababyumvise barwajije abana bagiye mu marwariro cyangwa se nabo barwaye gusa naho bafite uburwayi muri iki gihe butoroshye tukaba tugira ngo noneho mu izina ryabo batwa batari hano ndetse n'abari hano tuboneyeho umwanya wo kugira ngo tusezeraneho tubatuma kugira ngo n'umugeri wanyu muzaramutse imiryango yanyu kandi bakamukize n'inshuti zanyu bavuga muti abatwa bamugahinga muri Goruka na Uganda bari kubatasha none muri make muzagira urugendo rwiza.